zimbabwe mungazimusana akuteratumanwa narizvoro agatsvinzira rero hari bintu bikomeye bibi satani satira izo bintu bibiri kandi nizo biza bikudukundesha akazatanga ubuzi kandi yafite izo bintu bibiri ntazagira wasiwasi ntazagira ubwoba mu buzima azagenda hanawuraasi satani ntazatinya abapasiteri satani ntazatinya abarinzi satani ntazatinya abahanuzi satani ntazatinya abera satani ntazatinya hari ibintu bibiri bikomeye satani azatinya kandi bizagurisha bibiri gusa izo bintu bibiri bizabatindayo nizo ngiye kurangira ubundi kuko abantu benshi bafite ubwoba bafite wasiwasi mu buzima bwabo kandi n'iri jambo bavuga bavuga ngo mbese yapfuye mbese yavuze iki ayo ni amakuru sinzi iyo bayabwiye n'uwa mbese yavuze ndetse bagashima ngo dushimire imana uko yavuze yavuze iki ese ntabwo nza kuba akayo magambo sikomeza bavuga kandi mu bantu yata abantu bakaba bagira wasiwasi nk'abatangiye muri wari kujya wavuze w'imana ishinzwe uko yavuze yavuze yasize yaranze yareze yasize abwiye abantu bavuga ko icumi ntonde na musozi yabaye yavuze yihariye ayo makuru tutegera ayo makuru semene amera ayo makuru musaza twese niko tuzi siko kuri se kandi utavuze bakaba bakeka ko ahagereranye kujya abantu bazabakeka vuba cyane utavuze bazaba ngombwa kugera iwe yahagereye wavuze bazaba bagira icyizere y'uko kera ngo tuzongora ayo makuru niho abantu benshi barengiriye imbere yo kuzohuka ngo bazohuke kandi n'ubwoko bwacu cyane ntegere semene amen mu baroma bibiliya yabwiye ngo abari batunguwemo n'umwuka w'imana ntategereye ngo abari batunguwemo abatunguwemo n'umwuka w'imana nibwo yesu azatura ngo abatunguwemo abatunguwemo mu baroma iminsi umunani muhere ku cumi ku cyenda na gasore muto mukamanika harabababa niba umwuka w'iyazuye kuri tu yaratuye mu biro bazakusura